Aleluya. Ni umukozi w'Imana Evangeliste John Migabo basuhuza. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana mu buryo bw'indirimbo. Ni Evangeliste John Migabo, mfite YouTube channel yanjye nk'uko babivuga nyine muri iki gihe, cyane cyane iyo bavuga ku bya views. Ariko jyewe ntabwo nigeze nshaka gukorera za views. Ijambo ry'Imana tubwira ngo babiri cyangwa bangahe, batatu, aho bateraniye mba ndi kumwe nabo. Iyo mbonye rero views zanjye zigeze muri 90 zirazamuka, n'iki bizaza. Icyangwa ni ukugira aho ushyira ubutumwa, uwashaka wese akabukurayo. Bizaza rero, abantu bagende babureba, bamenyere ijwi ryanjye Imana yampaye, bamenyere ubutumwa Imana yampaye. Ubutumwa busukura imitima nibwo ntanga, imitima yacu cyangwa se ubwonko bwacu. Amen. Ubutumwa nababwiye muri professional, butagira emotions. Amarangamutima arica. Amarangamutima ntagira justice. Amarangamutima atuma ukuri kuryamirwa. Ariko iyo uri professional mu ijambo ry'Imana, uba uhagaze ku kuri gusa. Na Bibiliya ushobora kwishyiramo amarangamutima, ukayikora interpretation uko ushaka, ukayisobanura mu marangamutima yawe, atari ko biri. Ngere siko biri. Umwuka Wera, iki cyumba cyanjye Imana yampaye, nagihambije Umwuka Wera. Iyo nkinjiyemo ngiye gusenga, niyo mpamvu ngira ngo mbaririmbire akaririmbo. Rero ngiye kukabaririmbira. Haleluya. Ntabwo ngira ijwi rikaze cyangwa se ry'aba Celine Dion cyangwa se ba Whitney Houston n'abandi, ariko icyangombwa ni uko Umwuka Wera ambwira ngo ririmba, ririmbira Imana yawe wibuka ibihe byawe byo gusenga. Nta karirimbo nigeze kuririmba igice, ariko ndagira noneho nyiririmbe yose kuko ndayikunda cyane cyane cyane. Mwumve ngo ndayikunda. Ariko reka rero nkore mu murya w'ijwi ryanjye, ngerageze ndirimbira Imana. Ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu magarara, ngo nigiraho Data ari muganyira ibyo nkennye byose. Mu bihe by'umubabaro bimpumuriza umutima, nsindubukana bw'umwanzi. Mu bihe byiza byo gusenga, ibihe nsenga Uwiteka binyemeza yuko asubiza, ategereje abana be ngo bamusanga bakenure. Ndamwihereje rwose ubu kuko yampamagaye ubwe, niringiye bwa buntu bwe nogeze ibihe byo gusenga. Guhora nsenga Uwiteka kujye kumara umubabaro, kugeza aho nzagera iwe mwirebere ngeze mu ijuru. Niyambuye umubiri upfa, nambaye kudafiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Umva aho ngaho, ni ryari tuzareka gusenga? Kuki bavuga gutyo? Twiyambuye iki kibiri gipfa, iki kibiri kitarenze imyaka 100, twambaye kudafiteka. Ni ryari igihe amarembo y'ijuru yadukingukiye tukinjiramo twicaranye n'Imana? Ntabwo bizaba biri ngombwa byo gusenga kubera tuzaba tuvuga n'aya masomo yandi. Amen. Umva aho hantu, umva n'iryo jwi. Guhora nsenga Uwiteka kujye kumara umubabaro, kugeza aho nzagera iwe, mwirebere ngeze mu ijuru. Niyambuye umubiri upfa, nambaye kudafiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Amen.